Reka rero mbabwire inshuti zanjye hari umuvugo nshaka kubashyizaho. Hagira inkuru rero insanganyamatsiko ni iyi. Insanganyamatsiko iragira ati turere impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Reka mbanyuriremo. Umuvugo turere impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Mubyeyi murezi nyampinga w'ubumenyi itegereza uwo mwana mboni y'igihugu. Mu mutima harimo umurimo w'impano zikeneye gucanirwa zikavamo amaboko. Rero impano ihembura ubuhanga si amashuri gusa n'ubugeni n'imikino. Utubuye duto tugize umusingi ukomereye kuzubaka u Rwanda rutajegajega. Umuhanzi, umuhinzi, umwubatsi w'ejo bose bavukira mu maboko y'urukundo. Kurera impano ni ukubaka amarembo azatambutsa igihugu mu iterambere rirambye. Ubu nibwo buzima nibwo burere. Impano zikozwe zihabwa intebe. Nuko ejo hazaza heza hashimwe. Tuzaba twubatse u Rwanda rw'imbuto zera. Kurera impano ni inkingi y'ubuzima, niryo shingiro ry'iterambere n'iterambere. Mureke turere abana bacu b'ejo, tubahe ubumenyi n'ubushishozi bwo kurera ejo hazaza heza. Impano zabo ni nk'imbuto z'imvura, zikeneye kwitwabwaho n'ubumenyi kugira ngo zizabe imbuto z'icyubahiro kandi zizabere igihugu cyacu cyiza. Kurera impano ni ukurera ejo hazaza, ni uguha abana bacu ubumenyi n'ubushishozi kugira ngo bazabere igihugu cyacu cyiza kandi bazabere isi yacu nziza. Mureke twubake ejo hazaza heza, tureke impano z'abana bacu kugira ngo bazabere igihugu cyacu cyiza kandi bazabere isi yacu nziza. Rero impano rero uwo mwana, rero igihugu rero ejo hazaza. Mureke amurike mu bumenyi, mureke atere imbere mu muco. Impano z'abana ni imbuto z'ejo, muzibungabunge mubungabunge ubumenyi. Nirwo rurezi rw'igihugu, nirwo rumuri rw'iterambere. Kurera impano ni ukubaka u Rwanda ruzira amabara. Ni ugusigasira ejo heza, ni ugusigasira umurage wacu. Nimureke impano zigaragare zibonwe n'isi, impano zigaragare zihanga udushya. Nimureke bazire u Rwanda. Rero umwana b'inkingi y'ejo hazaza heza. Rero umwana b'itara ry'igihugu kitajegajega. Rero impano rero ejo hazaza, rero abatorera baza ari intwari. Mu gihugu cyacu cy'ikirezi cyubakwe n'amaboko y'ikinyabupfura, cyubakwe n'ubwenge bw'ikinyabuhanga. Ejo hazaza heza twifuza. Kurera ni ukubiba, kurera ni ugusarura. Kurera impano ni ugutunganya ubwenge. Umwana w'umuhezangabo umuha amababa, umwana w'umukobwa amuha icyizere. Babe inkingi za mwamba, babe inkingi z'iterambere ry'u Rwanda. Turengere impano, turengere udushya, turengere abana, turengere ejo hazaza. Bace ibigwi, bace intege amashyari, bahanure ibyiza n'iterambere. U Rwanda rw'ejo ruhebuje urw'uyu munsi, u Rwanda rw'ejo rutamuriye ubwenge. Dore impano z'abana zikwiriye gushyigikirwa, zikwiriye kurindwa, zikwiriye kurerwa kugira ngo u Rwanda rw'ejo rurabagirane rushyire mu iterambere. Abo bana b'u Rwanda nibakuriza impano, nibarerwa neza, nibahabwa ubumenyi, icyerekezo cy'igihugu kizaba heza, ejo hazaza hakazaba heza. Kurera impano rero ni uguterera umusaruro ejo, ni ukubaka igihugu kirambye, ni uguharanira ishema ry'u Rwanda. Kandi iyo mpano nyirayo izagira igihugu cyeza, izagira ejo heza. Rerera impano mu bana, uziho uburere buzubaka u Rwanda. Rero uwo mwana ni u Rwanda. Ejo hazaza ni muri mwe rubyiruko. Kurera impano kubaka u Rwanda, kurera impano kubaka ejo hazaza. Murakoze.